Nyiramubande we, Igarura amajwi y'amahoro, Irwejuru na Ruhiza, mu bikombe byose by'u Rwanda, hano mu karere k'ibiyaga bigari. Mu rubyiruko twese twiyumvire, abakecuru n'abasaza, yewe Nyiramubande we, Nyiramubande we. Ubushize duheruka Soronga abwira Mbabazi ko adashaka ko akundana na Habana. Mbabazi ko atashaka kumureka, Soronga yakoze iki? Kurikira ibyabaye muri iki gice. Nizere ko nibura wamuhanuye. Urabona se hari icyo biri gutanga, Soro? Urabona Mbabazi yaratangiye kugabanya urukundo agirana n'abana? Reka sha papiya. Eh. Ishano ry'umukobwa ryanze kuva ku izima, kugeza n'aho ryambwiye ngo ryakwemera rikibana, koko? Ariko ntarekane n'uwo mutima we yihebeye. Amaye, bigeze aho yaba ndumva noneho ntacyo tukiramiye. Sha, papiya. Karame. Ariko njye uranzi. Ndakuzi wese. Eee, bagira ngo bandushe ubwenge, bariya ni abana b'ejo bundi. Bivugwa se. Eh, navumbuye ahubwo undi mupangu. Uteye ute? Noneho nawise simusiga. Awawawawawawa. Reka tubeshyere abana, tuvuge ko acuruza urumogi muri iriya butike ye. Sha, nibatamufunga data azaba yarabyaye imbwa. Niko se Soro, ibyo bintu urumva twabikora gute? Ibintu birimo polisi shako mbitiye. Tuzaha amakuru polisi, Eh. tuyibwire ko aho guhiga banywa urumogi, Eh. ibyiza ari uko basenya indiri yako. Eh. Sha, mu rwego rwo kwihimura kuri se. Ariko niwo uzabivuga. Ntacyo. Eh. Biriya bintu ko byanteye urwambege, nta nzu n'imwe yo mu gasantere ka Ruhiza polisi itinjiyemo iri guhiga urumogi. Yaba data we! Hi? Bavuze ngo hari umuhungu wafunzwe. Inde? Ngo witwa Abantu. Urabeshya. Akekwaho kurucuruza. Data we! Ikintu cyankuye umutima ni uko umukwabo ngo ugikomeje mu bigo by'amashuri. Amashuri? Yo mu nkambi. Nabikubwira se ngo tubivemo ukananira ngo ni business za danger. Ubu se ko batanze amabwiriza ko umuntu wese uzi amakuru yahaniwe ibiyobyabwenge biri ntayatange, nibimenyekana azatabwa muri yombi? Yaba data we! Urumva atari twe bashyiraga amarenga koko? Ese ko numva wigira umwana? Ay, ay, ay. Nituvuga ko kwa diregiteri hariyo Turapfuye. urumogi, urumva hazakurikira iki? Unyihanganire natinze kugaruka kukureba minyo, kubera amasomo. Harya wambwiye ko ari umuhungu w'inshuti yawe wagusomye bikakuviramo kurwara. Ariko se minyo, kugusoma nibyo byakuviriyemo kubabara mu matako koko, cyangwa mwararyamanye? Mbwira, nta kibazo. Nyine abiju. Ariko ntuzabivuge, ndakwinginze. Humura. Yamaze kumusoma maze turaryamana. Yewe! Arambabaza cyane. Ihangane minyo, ihangane, ihangane minyo. Ubwo koko uwo mugezi wa nabi waguhohoteye bigeze aho n'indi? Ahubwo se yakwemereye iki gituma wemera? Ndeka, ndeka biju. Nyine yabanje kumpa telefone, anyemerera no kuzanjyana hanze, nyuma akajya ashaka ko turyamana nkanga. Ageze aha arambwira ngo bizacamo, ariko nibwo nemeye kuryamana nawe. Ni nawe wari wemeye kuzaduha inkunga muri club ngo dukore défilé de mode. Mana we! Ariko se kuki hari abantu batakigira ubumuntu koko? Shabiyore. Minyo, iyo ntabwo ari inkuru yo guhishira. Ubu se club y'amahoro yacu yaba ikimaze iki, maze kumenya ko hari umugezi wa nabi wagukoreye ibyo bintu koko nkamuhishira? Oya. Eh? Oya, ni ukuri ntubivuge, wibuke ko nakubwiye mbere. None se chéri, koko ngo ucuruza urumogi muri butike y'iwanyu? Chéri, wabitangiye ryari koko? Mbaba, ntabwo nabikubwira ngo ubyemere. Ubuse wacuruza ikintu utazi? Mva mbese. Usibye no kurucuruza, sindanarubona n'amaso yanjye. Ngo? Ni ukumva baruvuga gusa. Chéri, uri kumbwiza ukuri? None se polisi ikaba yaragendeye kukigukeka, ndetse ikanagufata ikakuzana hano ufungiye? Nanjye sindabyiyumvisha. Chéri, simbyumva. Nagiye kubona mbona polisi irinjiye hariya muri butike ncururiza, bati ni hano hari indiri y'urumogi. Ubwo ntaragira ikintu na kimwe mbasobanurira, bahise banyambika amapingu, niko kunzana hano. Ariko koko chéri, urumva koko polisi yapfuye kukuzana hano gusa, cyangwa hari umuntu wayihaye amakuru? Bizi se. Ubu se chéri, nta n'umuntu ukeka koko waba ubyihishe inyuma? Sha Soro, uri umuhatari kabisa. Iyo uza kwiga amategeko ukibera umushinjacyaha. Vuga uti umushinja b'inyuma aho. Cya papiya. Karame. Baguhinde ibyera aho. Wayizanira. Maze Imana. Habana nawe yumva ukuntu impungure zo muri gereza zimera. Siko Soro, uzi ko afande bamubwiraga ukuntu uri iriya botike Habana acururizamo ari indiri y'urumogi, ukabihagararaho neza neza neza? Nibwo mugabo. Nanjye nkumva nibyo, ntakomera rwose. Ariko rero Sorongo, ikindi usigaye uri ku gafaranga, urwo rufite urw'amafaranga warukuye he? Ni njye se wabateye umwaka ngo mugire abakwe badakize? Iriya ni inkwano. Inkwano? Babaye bampayeho kimwe cya kabiri da. Ubwo rero ndi kugenda nshimashimaho duke duke. Ngo inkwano? Inkwano da. Wowe Sorongo, se hari umukobwa ugiye gushyingira? Hari undi se ahubwo ugira utari Imbabazi mwishywa wawe? Irya ku nkwano uceceke. Banzanire irindi rwose nimanurire akavumbi. Ko mbona usa n'udashaka gukurikirana iby'umuhungu wawe? Urabona azahera muri gereza koko? Ariko abagore buwe, none se ni wowe wonyine aho ukafata uhitwa? Ngo nguki? Nanjye sinorohewe, agakomye kose igitima kiradiha ngo baramfasha, none ngo ngerekaho ibyiriya ntumva ngo Atari wowe ntabana. wabyikururiye se? Wabona ari irangirwe mukobwa we mu nkambi yamushutse, birirwa bashamatikanya. Uriya nta wundi wamushutse ngo rucuruze rwose, yari yabona se ahubwo. Ariko ngewe ikibazo rwose sinkibona kuri uriya mukobwa. None? Ahubwo wagira ngo Satani yaratugenderereye. Dore nk'ubu wanze gushaka amafaranga ngo wishyure ibyangijwe n'iriya tiyo wamennye, kandi nzandara amaherezo yabyo rwose. Amazungu abanyeho amagambo kuzi imitungo yacu kwingana, niyo twakongeraho n'iya bene wacu twese, yawe nta nubwo ari amafaranga yavamo rwose. Nyine ubwo nta kundi, ni uko iyo amazu yo mu ijuru ihoraho yaturemye, none ngo ngire nte, niyo ifite ibishobozi bwose. Ese nawe uri hafi aha nyina we? Reka da, nyibereye mu mirima yanjye pfa iyo ngiyo. Ngiye kubona mbona ubuyobozi bwose, ingabo na polisi bazamutse berekeza. Sinakubwiye Gatsinda. Kanze nkubaze. Yewe, bari kwerekeza hano se? Sinzi aho bacikiye noneho. Niko nyirawomu ko numva bitoroshye. Na gitifu se harimo? Nyina wo ngo baje hano. Baraje. Ubu bantu hari umugabo wanjye koko, nabigenza gute? Ntibaje kumfata abahu. Cyore, wabona Agatsimbanyi batamujyanye, umuhungu we Habana ko akomeje kuzira amaherere akaba ajyanywe mu buroko, ukuri kuzamenyekana gute ngo afungurwe? Ubwoba ni bwose kuri Mbegeti na Gakuru kubera polisi iri gushaka ahari urumogi hose. Baritanguranwa babivuge cyangwa bararyuma? Naho ubutaha, kandi ntimuzacikwe. Igarura amajwi y'amahoro irwejuru na Ruhiza mu bikombe byose by'u Rwanda, hano mu karere k'ibiyaga bigari, nk'urubyiruko twese.